ngo muradukura muradukuramo nta kintu umuntu uhari kandi dufite ubuzima gatozi n'ibibumbano byacu yatangiye kubyita imyanda turibaza kubera icyo atwitiye ibibumbano byacu ngo ni imyanda arabona yuko atari byo bidutunze hirya no hino mu mujyi wa kigali cyane cyane ahagaragara nk'ahoashaka kuba udushanga hagiye hanyanyagye ibikorwa by'ububumbyi n'ibindi bisa nabwo ababikora hashize igihe basabwe kubiha avana ariko abo duherutse kuganira <laughs> bagaragazaga ko batazi aho bazerekeza ndetse batari no guhabwa ingurane bemerewe ku buryo ibi bintu bategagaho imibereho bishobora kubahombera mu gihe baba babujijwe gukomeza kubikora none rero ngojo bundi ngo muraje ngo muradukura muradukuramhoro nta kintu muduhaye kandi dufite ubuzima gatozi ese nimba twarabariwe igenagaciro hakaba ntaryo dufite ayo mafaranga tuzayabona ese ibi bikorwa tuzabyimura tudafite ahantu tubijyana ko tutabona ibyo twakoraga byari bidutunze bidutungeye n'imiryango ni ukubera iki nk'ubuyobozi buradukorera iki nk'uko bwaduseka ibibumbano byacu yatangiye kubyita imyanda turibaza kubera icyatwita ibibumbano byacu ngo ni imyanda harabona yuko atari byo bidutunze umujyi wa kigali uvuga ko bigaragara ko ku ko kweya mavaze nibyo akoranwa nayo bibangamiye ubireba wese ngo byamaze kuba akajagari ngo waje gufata rero umwanzuro wo gusaba ababikora kuhimuka mu rwego rwo kugira umujyi ukeye gusa uyu mujyi uvuga ko uzimurwa ateretswe aho yerekeza nk'uko urujene maritini umuyobozi wungirije umujyi wa kigali ushinzwe ubukungu n'imibereho y'abaturage abivuga twabizeza yuko mu gihe gitoya kariya kajagari kari mu mavaze ari ku mihanda kataba kagihari kanyanyagiye ahantu hose amanini amato ayo ubona ameze neza mbega umuntu aratangira ubuhumbikiro niyo byaba ari amavaze abiri cyangwa atatu ugasanga ari hariya muri biriya bishanga rero abantu bose bakorera buriya bucuruzi ubuhumbikiro bw'indabo n'amavaze barabimenyeshejwe hashize igihe twakoranye inama nabo barabibwiwe inshuro nyinshi kandi mu kubimura ntabwo ari ukubimura tutabereka aho bagomba kujya umujyi wa kigali kandi uvuga ko igihe aba babumbyi n'abahumbitsi ibi bibumbana n'izindabo bahawe ngo bimuke icyarenze icyakora ngo kwimuka birakomeje gusa uzaba yareretswe aho yimukira akinangira agakomeza gukora ibi abikora muri ubu buryo uyu mujyi ufata ko bimaze guteza akajagari uwo ngo azimurwa ku gahatu nk'uko urujini martine akomeza abisobanura niyo ari ku mihanda minini nta ho gusohokera hahari umuntu ajya kugura indabo agaparika aho ngaho ukabona mbega ni ahantu habangamye kuri gahunda nziza yo kugira umujyi ukeye kandi utekanye rero iyo gahunda barayimenyeshejwe bariya bose bafite ubuhumbikiro bw'indabo n'amavaze ndetse abenshi batangiye kwimuka cyaranarenze igihe bahawe ariko ubu ngubu turabwo turagenda tubegera tubabwira yuko bagomba kugira vuba bakajya aho beretswe kwimukira abakomeza kugira ingingimira yo kugenda cyangwa kwanga cyangwa ko bimeze ibintu nk'ibyo biraba ngombwa yuko bimurwa ku gahato ibi bikorwa byo kubumba amavazi no guhumbika indabo mu mujyi wa kigali byatangiye bikorwa n'abantu bake cyane ku buryo aho byakorerwaga wanasangaga hiswe ku mavazi kuko hatari henshi none kuri ubu ntiwabara aho bisigaye bikorerwa kuko benshi batahuye ko bishobora kuba birimo imibereho mu rwego rwo kurimbisha uyu mujyi kuko benshi bakenera izi ndabo zo gutaka n'ibibumbano byo kuzitakamo none ubwinshi bwabyo bukaba bwarahindutse akajagari kuko ngo byari bigeze aho bikorera n'amabuye yo gutaka bakayarunda hafi ya kaburimbo ategereje abaguzi ibintu umujyi wa kigali uvuga ko utakwihanganira mu rwego rwo kubungabunga isuku n'umutekano filijanse ya kizuwera tv1